practice yo kubyina umuco wa Kinyarwanda mwiza, abakobwa b'inyambo babandi b'i Rwanda b'Irwa Gasabo butweretse neza yuko mugifite umuco wo kubyina gushayaya. Ikinimba nakibonyemo, ariko ku bantu babakurikirana cyangwa se bari buze gukurikirana ino video, ndashaka kugira ngo bamanze barebe abakobwa b'u Rwanda bazi kubyina neza, bazi kuririmba neza, bafite nyine wa muco urambye.
Okay, hello guys. So ya ntacyo bitwaye dufashe uyu mwanya nyuma yuko mbonye practice yanyu mwe muri gukora practice yo kubyina umuco wa Kinyarwanda mwiza, abakobwa b'inyambo babandi b'i Rwanda b'irwa Gasabo, butweretse neza ko mugifite umuco wo kubyina gushayaya, ikinimba nakibonyemo. Ariko ku bantu babakurikirana cyangwa se bari buze gukurikirana ino video, ndashaka kugira ngo bamanze barebe abakobwa b'u Rwanda bazi kubyina neza, bazi kuririmba neza, bafite nyine wa muco urambye. Icyambere ndamanza guhera kuri byanga bikunze muri batana, ariko hari umuntu urimo hagati ni Kibamba wanyu aramanza twibwire, none amanza tubwire amazina yanyu muri rusange, araba presentinga sibyo, naranze babwire nimba mufite itorero ryanyu ukuntu ryitwa, ese munakorera hehe muri rusange. Icyo nicyo kintu nshaka kugira ngo mbanze mbabaze. Umwanya no wawe. Murakoze cyane. Amazina nitwa Safi Byukusenge, umunyeshuri muri Ecole Secondaire TSS. Niga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye. Ko yarangije vuba ukiri umwana. Niga ibijyanye n'imibare, ikoranabuhanga n'ubukungu. Hano turi ku ishuri. Dufite itorero, turi abakobwa barangwa n'umuco, turi abakobwa bagira ikinyabupfura. Ikigo cyacu nyine cyadutoje kurangwa n'umuco, batwigishije ibintu byinshi, twiga kubyina, dufite itorero. Baryita ngo iki? Umurasire. Karabaye w'iburasirazuba. Wo muri juru. Muri juru. Umurasire wo muri juru. Cyangwa se imirasire ya juru. Iryo zina muraza kumbwira inkomoko yayo. Okay. Hano ndi kumwe n'abagenzi banjye dufatanyije muri uko kubyina umuco wa Kinyarwanda. Mu buryo bwanjye hari Cynthia, yitwa Cynthia, yiga senior 4 MC, yitwa Gisela, yiga mu mwaka wa gatandatu. Yitwa Karine, yiga mu mwaka wa gatatu. Yitwa Faustin, yiga mu mwaka wa gatanu. Ko mutureba hano rero turatarama. Uyu munsi wadushaka nyine yadusanga kuri Ecole Secondaire TSS mu karere ka Bugesera, mu murenge n'uwa Juru. Hari abantu bashobora kubabona mwambaye gutya mumeze gutya, muri abanyeshuri. Icyo kigo hari umuntu utakizi. Ino video ishobora gutrendinga ikagera i Musanze, ishobora gutrendinga ikagera Nyagatare. Bivuze neza yuko ndashaka kubanza ko ni kino kigo ni muri boarding school, mwiga mubamo, mbasanze muri practice. Mumbwire mu mpamakuru yanyu bimeze bite? Ikigo mwiga mubamo bimeze bite? Cyane rwose twiga tuba mu kigo, boarding, turabana biga babamo, niho twatangiriye nyine gutangira nyine kwitoza nyine ibintu by'umuco nyarwanda. Akabazo k'amatsiko utaragera kure, watangiye kubyina umuco wa Kinyarwanda ufite imyaka ingahe? Umuco wa Kinyarwanda nawinjiyemo nyine nyiga nyine muri primary, twari dufite itorero. Ufite nk'imyaka ingahe? Mfite nk'imyaka nka 11. Ndumva bifitemo experience. Okay, ndashaka konongera kubaza. Wambwiye ko ukurikiyeho bamwita Giselle. Yego. Giselle, nawe ugiye kudusuza. Wowe kwisanga ushobora kuba waragize umuco wa Kinyarwanda wo kubyina, byaje ryari? Ese ubikunda gute? Ese wowe muri wowe wumva ari impano yawe, cyangwa ni kwa kuntu umuntu aba ari ku ishuri akisanga nyine byaje gusa bisanzwe? Murakoze. Kubyina traditionnel ije ni nk'impano nyine navukanye, kuko nisanze bwa mbere njya kubyina uzamwe kumbona birakunze, cyane nandi nkabona birakunze, ariko nyine nanjye yatangiye niga primary. Yego. Ngeze hano mu kigo dusanga hari itorero, turikomerezamo nyine nkomeza kubikora kandi ndabikunda. Ni nyine niyo mpano ngira nkunda. Kandi ndabyishimira, bifasha kwisanzura muri. Oya nanabibonye byanga bikunze ku bantu bari bubone iyi video baratera comment. Nabibonye uri umuhanga, muri abahanga cyane. Hari ukuntu ubona abantu nyine uburyo bakaraga, hariya n'umubyimba niki. Okay. Hari ukuntu mu bukaraga ukavuga ati kabisa urakaragika.
Okay, ni ukuri ni iki noneho wasaba? Ni iki wasaba abantu bashobora kuba bagukurikira, abantu bashobora kuba bigendanye n'abayobozi wenda mubanamo, ese urabashimira iki muri rusange kuri wowe bitewe nuko kuko uri umunyeshuri byanga bikunze bifatanye? Ni gute uhuza ubuzima bwo kwiga no kubyina, kandi nanone ni iki wasaba aho uri kubarizwa? Ikintu cya mbere nyine ndashimira ubuyobozi bw'ikigo cyacu kuba baduha umwanya tukaba twabikora. Yego. Ikindi guhuza kubyina no kwiga nyine kubera ko tubagwera kwa mbere kuza kwa gatanu tuba twiriwe mu masomo ku cyumweru bari muri weekend idufasha umwana tukajya kubyina nyine bisaba no kuruhura mu mutwe muri make kugira ngo kwa mbere tujye mu masomo nyine tumeze neza. Ikintu nyine nasaba ubuyobozi bw'ikigo cyacu no kudusapotinga nyine n'ubundi bigaragara ko badusapotinga ko baraduhaye umwanya wo kuba twitoza bakadusapotinga wenda bizagenda bizamuka ubwo nyine turenga intera ndetse niyo twaba twaravuye mu kigo nyine itorero ryacu mu kigo cyose rikagira no hanze. Wow. Bivuze ngo mufite intumbero y'uko itorero ryanyu ritarazazima ahubwo rizakomeza ku buryo rigahora rizwi yuko imirasire yo muri esijuru ebana ihora irasa koko. Imana izabibafashe. Mureka negere kuri uyu mukobwa wundi uranyibutsa w'amazina. Murakoze nditwa Simbi Cynthia niga mwaka sinafo MC. Mu rugo ni he? Kanombe. Umwana mu mujyi. Umwana wo kwitara. So ndashaka kukubaza wisanze kubyina nubwo wenda utabonetse muri video niwe wateraga ryajwi ryiza mwumvaga ryari iryiwe uko yarivugaga yarimbaga wumvaga ko ari ibintu asanzwe ari we kubyina byaje ryari kuririmba byaje ryari tubwire. Kubyina byatangiye mfite imyaka 3. Karabaye. Nyine mama wanjye mu itorero yakwitoza nanjye nkancishaho nanjye nkitoza none ni byiza ntangira kubikunda. Mama wawe arabyina? Yego. No mbabara umusuhuza. Mbabara umunsi uhurize kuko urumva yuko impano yewe ntago izazima sibyo? Yego. Okay. Ndamusuhuza cyane kandi nyine amenye ko nyine nterwa ishema n'ibyo nyine akora kandi nyine nanjye ntere kirenge buke. Oh wow. Ndikumva rero ngewe ntago iyi interview y'uyu munsi nari mbasanze muri practice ariko ndashaka kugira ngo tuzakore nyine interview irambuye ifatika nyine mwese muhari ndatekereza ko mwambwiye yuko hari nabandi bagenzi banyu ntago ari uko mungana ni itorero rigari. So rero kugira ngo tuzabigenze neza nuko nzaza mwese nkabasanga ariko hari abandi bagenzi banyu bataragira ikintu batubwire. Okay, twahindukiye kuri yo umwanya nawe bakwita nde ikibazo urahita ukomerezaho nyuma y'amazina yawe. Ni gute uhuza ubuzima bwo kuba mu itorero ukabyina bigufasha iki muri rusange ku ishuri kubyina bigufasha iki? Nitwa Karine umutesi Lawuya. Shano umutesi kabisa. Ukuntu mbihuza cya kintu bimfasha kubyina iyo ubyifitemo bituma uruhuka. Nk'uko tuba tuvuye mu masomo tukajya muri weekend bituma nyine turifreshinga mu bwonko. Wow. Dutangira icyumweru neza. Wow. Turazamura impano zacu. Wow. Turahari kugira ngo tubasupportinge cyane. Hari umuntu wundi mwabonye ku ruhande wakomaga ingoma murakoze cyane nyine ni umukaraza ntago ari gukoma ingoma nyine mujye mwihangana hari igihe usanga uwo muco twebwe tutarawinjiyemo cyane ariko turagerageza umukaraza ndabizi ahubwo ni kwa kundi we bakwita nde ese impano kuko byanga bikunze ushobora kuba uzi kubyina uzi gutera ariko utazi gukoma ingoma cyangwa se uri umukaraza mwiza ariko tugereranyije twabonye yuko afite ubuhanga abonye uburyo aho yabikorera neza yabikora neza. Uramanza twibwire unatubwire byatangiye ryari ese bigufasha iki mu buzima bwawe bwa buri munsi? Okay, nyine ngiye amazina yanjye ni Faustina. Nyine mu kubyina kwanjye nabitangiye ngeze mu myaka nka 11 mba mu itorero haya rya Maison de Jeune hari Gasabo. Wow. Nyine niho banyigishije kubyina
kandi akenshi nyine iyo ubyina ibintu ubyina washobora no kubikoma nyine. Yego. Ntago wakoma ingoma utazi kubyina ngo bivemo. Yego. Rero nyine ikintu navuga kuba mbyina nyine bituma nifreshinga neza mu mutwe, stress zigashira nyine. Okay. Hari akantu nshaka kubabaza ngaruke ku kibamba. Twamwise kibamba wacu. Nshaka kubabaza kuva urumva ko mwatangiye kubyina benshi kera. Ese hari ikintu gishobora kuba byarigeze bibahereza mu buryo bw'amafaranga bwa financial ku buryo bibahereza intumbero zo kuvuga ngo byanga bikunze kino kintu nshaka kuzakifashisha mu buzima bwanjye kugira ngo mbashe kubaho? Murakoze cyane. Ikintu ngiye mbona itorero ryacu nyine cyadufashije mu buryo bw'ubuzima buri imbere yacu nyine buzaza. Ubuzima buri imbere hazaza nyine nta umenye icyejo Imana yamupangiye, wabona impano zacu, izi impano ziturimo arizo zizatubeshaho. Yego. Ngiye ikintu mbona kubyina kwacu nyine bizadufasha nko tugiye mu buzima bwo hanze, cyane cyane nyine hari abantu usanga nyine tuba dufite andi matorero hanze dukoreramo. Iyo witoje cyane ugatoza na bagenzi bawe, iyo mugiye mu buzima bwo hanze wamuga ushobora kugutunga, tukajya tubyinira nk'amakwe, tukajya tubyinira. Ariko nabyo nyine mu kubikora tuba dusabwa nyine gushyiramo imbaraga, kandi nabwo tugasaba inkunga kugira ngo ababyeyi badushyigikire, nyine badutera inkunga, badufashe nyine bavuga ati uyu mwana ndabona bimeze gutya, namuzamura nkamugeza kuri uru rwego. Ugikomeza nakubaje hari uburyo bwa financial bw'amafaranga ushaka kuba waragize n'iyi mpano, kuko byanga bikunze hari ikintu kigusunika, sibyo? Ukaba hari amafaranga wabonye akagusunika, akaba ati wow, aha hantu iki kintu gishobora kuba cyantunga. Hari umunsi waduhaho reference ho gakeya? Cyane rwose. Of course nyine njyewe ntago hano niga nagariho nkorera gusa, nkorera no hanze nyine. Itorero ryanjye bitangwa iki? Ryitwa Imenarugamba. Yego. Chano yacu ni intore 250. Mwajyaho mukatureba nyine. Wow. Barana abana mfasha mu gutoza nyine, mu kubyina n'abana nyine babyumva nyine bibari mu maraso, mfasha kuzamura impano zabo. Mu buryo bwa finance rero nanjye baramfashije cyane, ndabatoza, ndinjiza. Ubu urahembwa byanga bikunze. Make ariko ashobora kubava mu mpano yawe. Ayo make ashoboka kuri njyewe ko nyiri muto ni menshi kuri njye. Wow. Shanda yakorera. Okay, ni byiza. Njye ikintu ndi gusaba, mwabibonye, abantu babibonye, abana bazi kubyina, bari ku ishuri, ku kigo cy'amashuri niho tuba tubasanze, niho tuba turi. Rero amasaha ari gusa nkaho agenda, bagiye muri etide, bagomba guhuza ibintu bibiri, bagomba guhuza ishuri, bagomba guhuza kubyina ari wo muco. Icyambere ni impano, cya kabiri ni ugusigasira umuco nyarwanda, ari nabyo igihugu gihora kidutoza. Ikindi cya kabiri ni siporo umuntu aba ari gukoreramo, bisobanuye ko bano bana bishobora no kubaviramo ubuzima bwabo bwo kubaho neza, bakazaba hariyo tara ibabeshejeho. Rimwe na rimwe turi kwinjira mu kinyejana impano ikora, igihe cyane impano iyo ibyajwe umusaruro. Rero ndabasaba, nzabakoresha indi interview noneho turambuye neza, noneho twabyiteguye ntabasanze muri practice, atari kuvuga ngo mbasanze muri practice mbatunguye. Mwihanga noneho dukore igitaramo, si igitaramo? Okay, dukore igitaramo. So rero ndasaba abantu bose badukurikirana, hari abantu bashobora kuba bafite amakwe hirya no hino batandukanye, ushobora kuduhamagara kuri YouTube channel Teacher Tony, haba hari email yanjye, haba hariho nomero ya telefone. Bano bana nshaka kuba nababona, mureke tubasupporting. Ushaka kumahereza makeya, ariko ayo makeya akababera inkingi yayo y'ubuzima. Rero mukomeze kudukurikirana. So ngiye guca kuri buri umwe agira abasuhuza. Noneho agire n'icyo abwira abayobozi mu kigo abasuhuza bashaka. Okay, so turamanza duhere kuri Cynthia. Okay, Cynthia, ni iki watubwira? Okay, gira abasuhuza, noneho nurangiza ugire n'icyo ubwira ubuyobozi bw'ikigo bahereza uyu mwana. Abantu suza cyane ni itorero ryitwa Inkindi na Mariza. Wow. Riherereye he? Ntago bazi. Ntago byamamenye. Urarikunda? Oya, kuko na mama wanjye ribamo. Oh wow.
bamenye ko nyine mbakunda cyane. Ikindi kandi nabwira nyine abadukurikiye nuko abantu bose siko twese twavutse tuzi kubyina umuco gakondo, gusa natwe twagerageza nyine tukitoza umuco gakondo kuko nyine bituma u Rwanda rwaguka kandi nyine n'abarugenda bagenda nyine barushaho nabo gukunda umuco nyarwanda kandi byiza cyane. Okay, murakoze. Niki wabwira abayobozi b'ikigo? Ijambo rimwe. Nabwira abayobozi b'ikigo nyine turabashimira cyane kuko nyine hari ibyo badufashamo, kuko nyine ntabwo twabona nk'izi ngoma n'imirishyo ngo twitoze. Yego. Rero nyine nabyo bidufasha nyine gupromoting impano zacu kandi natwe nyine batweka ko baba batuye hafi. Okay, so icyo navuga courage, bizagenda biza kandi noneho mama akomeza gutyaze bizagenda neza. Twageze kuri Giselle. Murakoze. Abantu nyine banza gusuhuza ni itorero Impeshamuco dukorana muri Compassion. Nyine ndi mu rugo nibyo mbyinamo. Yego. Hanyuma nyine nkasuhuza n'abantu bose bafollowing YouTube channel Titotoni, abantu bose ndabasuhuje. Okay. Hanyuma icyo nabwira abayobozi bacu ndabashimira kubw'umwanya babaduhaye nyine bakatwemera kuba twakora izi practice tugasubiramo nyine ibyo twize tugakora siporo tukarefreshinga nyine mind. Hanyuma nyine ikindi nababwira ni ukubasaba support. Nyine support baba kuba wenda niyo twatuma turakora practice bakaba bari kumwe natwe twona kwashyigikiye, cyangwa se nyine support mu buryo bwa finance bakajya dutegurira wenda nk'igitaramo niyo twakikorera mu kigo nta kibazo nyine cyo gushimisha nyine abanyeshuri bagenzi bacu nabo bakabona impano ziturimo nyine kandi natwe bikadufasha gukomeza kuzamura impano yacu. Okay, wow. Twageze kuri kibamba kazi. Okay, abo suhuza nicyo wabwira abo ushimira abayobozi ba animateri ba prefet de discipline des études master metron, abo bayobozi bagira icyo babafasha muri rusange. Bakoze cyane baje kugusuhuza. Okay, nanjye nagusuje cyane. Nyine njyewe abantu nshaka gusuhuza nyine n'itorero ryanjye ngamba nyine bakorera igahanga. Ndabasuhuje cyane, ndasuhuza mama wanjye wamfashije kubona nageze muri kino kigo. Ndabasuhuje cyane n'abavandimwe banjye. Nyine ikintu ngiye navuga cyangwa se nasaba ubuyobozi bw'ikigo cyane barakoze kudushyigikira, iyo batari bo ntabwo tuba tubona umwanya. Gusa nyine ikintu ngiye nabasaba sinajya kure y'ibyo mugenzi wanjye avuze, ni ukudushyigikira, ni ukumenya, ni ukumakinga sure impano ziri mu bana kugira ngo tubashe nyine kwaguka natwe, kuko hari igihe umuntu kwiga nyine hano sawa kwiga ariko no gutsindwa bibaho. Hari igihe bya bindi dukora nyine ushobora gusanga impano twifite mari nayo izanatureshaho hanze. Rero icyo nabasaba ni ukudushyigikira mu buryo bwa finance, ni ukuduha umwanya bakatwereka ko turi kumwe nyine.